akayuta kato ya afati ya agabu. Bapate mukayani, kichi yoni. Birumve kana papa demokrasi nta wundi bavugani barafinda sechi kubo friend abana bose baramuzi bamwita nde papa demokrasi kichi yoni ruta kuri igisubizo ruta muzika ruta waratsinze waramamaye ruta urisha kanyashaka Kari uburyo he utabona handi hose ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi ishaka ry'uburyo he utabona handi hose ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi yose Rwanda Revolutionary United Democratic Advances turabasuhuje mwese abadukurikiye abakurikiye radio televiziyo amateka TV Rwanda uyu munsi turi muri studio turi kumwe amateka TV Rwanda ni radio televiziyo ya Ruda ikorera Washington DC muri Amerika twebwe tukaba turi muri studio kuri antenne za radio na televiziyo ya Ruda nkuko bisanzwe uwo muri kumva ni muri ndwa Olivier ndi kumwe na nyakoha barafinda seki ko Fred president nya president ku isi yose abadukurikiye abakunzi ba Ruda aho muri hose mu turere dutandukanye mu migabane itandukanye yaba bari mu Rwanda yaba bari mu karere k'Ibega bigari yaba bari muri Afrika no ku isi yose tugiye kugirana ikiganiro cy'uburyohe tugaragaza karengana abanyarwanda barimo tugaragaza urugomo bari gukorerwa rw'indenga kamere tugaragaza kandi ko ibyo bintu bigomba kwamaganwa tunabyamagana ko ibyo bintu bigomba guhagarikwa ndabanza kwakira nyakubahwa barafinda seki kubo Fred president ya president nawe abasuhuze noneho dukomereza ikiganiro twese byumwe hariko ikiganiro kimbitse tukomeza tuganira rwose no uburyo he muri Ruda ndayibatuye mwese rwose mukomeza mugubwe neza karibu nyakubahwa natwe turahasesekaye maze kuri radio na televiziyo amateka ya Ruda rwose Washington DC ahari ikoranabuhanga ryacu rishingiye shingiro noneho tukaba tugiye kwiva muzini muzingo mbere yaho kambanze nsuhuze abanyarwanda Banyarwanda banyarwanda kazi abimbere mu gihugu mu turere tw'amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo no mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali mukomere kandi mukomere cyane bityo rero twabaruda twarahagurutse n'imizi n'imizinzi tuhaguruka niyo nka tuze gukora umuti tuze kureba kihishe mu ngoma tuba tuze kureba kihishemo tukoze makaboko tuvumbure makihishemo tugashikuzeyo tukereke rubanda tukashaka turebe nanone nibiki birivugwa nibiki byihishe nibiki batashaka ko bimenyekana mbaza nkubaze none katuje mu mezi mbaza nkubaze Perezida wa Repubulika aracyagaragara kuri radio na televiziyo. Urakoze cyane nyakubahwa Perezida nya Perezida barafinda seki ko Fred. Icyo ni ikibazo umunyarwanda wese ubasha gutekereza yibaza. Ntagareho kibaza, sinjye kibaza gusa ahubwo twese turabyibaza. Perezida wa Repubulika Paul Kagame aheruka kugaragara kuri radio na televiziyo y'u Rwanda. Mu hagati mu kwezi kwa kabiri nibwo yagaragaye akora ikiganiro mbwirwa ruhame ibindi byose byagiye bibaho nyuma na amafoto tubona na ama audio cyangwa se hagakorwa n'ama video ariko agaragara ko ari ama video utaza uburyo yaho yavuye cyangwa se n'uburyo yaba yakozwe
Ibyo rero cyangwa se bakaba recovering bya kera bakazana ya video ya kera yakozwe wenda bakatugaragariza ariko ntago turabona live Perezida Paul Kagame nkuko tumumenyereye mu myaka 26 ishize tuvuye mu ntambara igihugu kiboshinzwe leta y'ubumwe uwo tuza kiri vice president tuza arahira ari perezida uyu munsi twaramubuze kumubura rero ibimenyetso biduhamiriza ko yabuze nabyo turabibona kuko ni ibintu birimo kugenda biba hagati mu gihugu bikagaragaza koko uwo muntu tuzi nk'umuntu rwose wari ufite ijambo baje gutegeka abantu bose bakitwara neza ibintu byose bikajya ku murongo uyu munota twamubuze nyakubaha aya makuru ni maremare tugiye kuyavugaho ariko ibimenyetso bigaragara koko yabuze biragenda byigaragaza kuko ntago iyo perezida yabuze ntago ari umuntu wabura ngo icyuho nikiboneke icyuho kimaze kuboneka niyo mpamvu dushimangira neza ijana ku ijana ko yabuze ibigaragara byose bikorwa byose bishobora kuba bari kutubeshya aya makuru ndayafite ko maze iminsi nzenguruka igihugu cyose cyangwa nyatoza hose nkabasha kumva uburyo ibintu bimeze ibyo bikampamiriza cyangwa bikanyereka neza ko Perezida Paul Kagame koko kubura kwe ingaruka zirahari ku Banyarwanda ibibazo birahari byabaye byinshi ku Banyarwanda nyakubaho tugenda tubireba tuba tubireba hirya hino ahubwo umbwire igisirikare igipolisi inzego za leta za gisivili izo zose twe abaruda turi maso turabareba turabireba ibintu biri kujya mbere byose turimo kubikurikiranira hafi nka muganga uko akurikiranira hafi na hafi umurwayi wamukurikiranye w'uburwayi bwamurembeje turimo gukurikirana imyitwarire y'abasirikare bari basanganywe bamwe na bamwe imaze guhinduka nabo bivanze n'abandi mu kuba bajya mu gufata abaturage hirya hino kubera udupfukamunwa kandi ibyo bintu bitakabaye bibabyo n'izindi mpamvu n'abapolisi nabo bamwe na bamwe bitwara neza abandi bitwara nabi nabo nibo bamwe bafata abo baturage bakabashyikiriza abasirikare ingero ntituzifite ariko ingero zirahari nyakubaha ku bw'icyo kintu kigaragaza ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabuze ibimenyetso bifatika ndabifite rwose amakuru atari ivumbi niyo tugiye kugeza ku bakunzi ba radio televiziyo ya RUDA amateka y'u Rwanda mu mateka y'u Rwanda nta musirikare wazaga gufata abaturage ngo cyangwa umupolisi afata abaturage abashyikiriza abasirikare ubu mu turere birimo gukorwa akarere birimo gukorwamo ushobora kugatangariza abantu n'ahandi n'ahandi urakoze cyane amakuru mfite yihutirwa nayavuye mu turere tw'intara y'uburengerazuba harimo akarere ka Gatsibo akarere ka Ngororero akarere ka Rubavu akarere ka Karongi no turatonde twose aya makuru ndayafite kuko muri utu turere hari abasirikare bagiye batuyoboye ugasanga nk'umusirikare umwe arayobora uturere dutatu niwe utuyoboye ndaguha urugero cyane nko muri utwo turere dutatu tw'iburengerazuba urugero akarere ka Nyabihu akarere ka Ngororero n'akarere ka Rubavu maybe ntago nibuka kari ko ariko ayo utuyobore dutatu turimo Nyabihu turimo na Ngororero uwo musirikare utuyoboye ni umukoroneri afite iranka ya koroneri niwe uyoboye utwo turere niwe uyoboye ingabo muri ako gace ubu yarakamejeje muri ako gace ubwo aho iyo ni amakuru mfite yihutira ubu no mu tundi turere twose niho niko bimeze kuko nahoze mbaza ngo bamshyikirize amakuru yaho tubaje na byose kumenya uko bimeze ariko ubwo ayo duhereyeho nayo ngayo n'ayandi yose turakomeza gukomeza kuyegeranya tuzayabagezaho vuba uwo mukoroneri rero uri yoboye muri utura turere dutatu yabicikirije rwose abaturage bamerewe nabi cyane bayobowe n'igisirikare bikaze cyane nyakubaho arimo arabafata neza arabatwara nabi bimeze bite arimo gukoresha igisirikare mu nshingano zitari izabo kandi hari igipolisi n'izindi nzego urakoze cyane nyakubaho
inzego zose nta na rumwe rufite ijambo muri kare akarere niyo makuru tujye kuganira. Urwego rufite ijambo ni rumwe n'urw'igisirikare, ni rwo rurimo kuyobora izindi nzego zose, yaba urw'igipolisi yaba urw'igisivile, bose bakabakorera ku mabwiriza yabo. Nta musevire ugifite ijambo, nta mupolisi ugifite ijambo, abapolisi bose barimo barakoreshwa nabo ba sirikare babayoboye ku mbaraga za gisirikare. Ayo makuru rero sinzi nimba nyakubaho wenda uwanyemerera nka kubwira impamvu mbabwira ko ari amakuru atari ivumbi, nivaniye ku isoko nahawe n'abantu baho bari muri utwo turere batubwira ibyabakorewe, dore ko uwanampa ayo makuru we byamubayeho ntabwo ari ibintu yari yabaririje gusa, ahubwo we byamubayeho anyihera amakuru atari ivumbi. Nyakubaho ndayafite rwose ku murongo. Ayo makuru atariho umukungugu na makuru nyabaki yave ido nido noneho turebe. Urakoze cyane nyakubaho perezida nyaperezida. Ayo makuru atariho ivumbi ngiye kuyava imuzingo. Aya makuru ni ukuvuga ngo nk'uko twatangiye tubivuga ngo nyakubaho Paul Kagame yarabuze perezida wa Repubulika y'u Rwanda, ibimenyetso ngibi ugusa yarabuze ariko asimburwa na corona. Ikibazo uyu munsi ni coronavirus COVID-19 niyo yabicikirije ihitiza itwikira icyo cyuho cyose, abakora amarorerwa bose barimo barayakora bitwikiriye COVID-19. COVID-19 rero yabaye intwaro abasirikare bitwaza bakabasha guhonyora uburenganzira bw'abaturage, guhonyora uburenganzira bw'izindi nzego z'ibanze abaturage bitoreye, no guhonyora urwego rushinzwe umutekano rwa polisi bakarukoresha mu nyungu zabo, kuko bakemera ko bakabayobora mu bintu bo bashaka mu kugira ngo babafashe gukoroneza abaturage cyangwa se kubangamira abaturage cyangwa gufata abaturage bitagaragara ko ari abasirikare babikoze, batumweho na abasirikare bari gutuma abapolisi, abapolisi bagafata abaturage bakabashyira abasirikare bakabakorera icyo bashaka. Urugero ngiye kwica ikintu cya coronavirus, niyo makuru ubwo ngiye kuguha nakuye muri tura turere nahawe n'umuntu rwose wakorewe ibyo bintu, kuko nta nubwo biba rimwe, ni buri munsi, ni gahunda ngo bafite. No kuvuga ngo urugero nabahaye hejuru rw'uriya mukoroneri uyoboye turiya turere dutatu, harimo akarere ka Nyabihu na Ngororero n'akandi karere atabashije kunsobanurira neza, bo bafite amabwiriza ko buri munsi bagomba gufata abantu hagati y'ijana na 20 n'ijana na 50 bakabajyana bakabaka amafaranga bo babashakamo ku ngufu, bo bagatekinika bitwaje coronavirus bakabaka amafaranga abandi bakayababigura kugira ngo babarekure nyakubaho. Ubwa amafaranga ni nkangahe babata buri muntu ukurikize buri umwe n'urwego rwe? Urakoze cyane nyakubaho. Ni ukuvuga ngo n'ubundi hariya ni uduce ubona ko nubwo ari ibyaro, ariko ni ibyaro ubona ko bigiye bifite udukaritsiye tw'imijyi tugiye turimo abacuruzi, tugiye turimo abantu bagiye batandukanye mu ngeri zitandukanye. Ni ukuvuga ngo uwo mukwabo bawukora buri mu gito kuva mu gitondo nka saa kuva batangira saa moya bagasoza mu masaa yine, abantu bamaje kuba kukumba babajyanye abo bifuza. Ubwo ni ukuvuga ngo bababaye nk'uko ushobora kugenda ugatega umutego ifi yazikagwamo, ubwo ni ukuvuga ngo ifi baba bifuza ko abantu baba bifuza ko bari bushebukanwa n'umutego babafata muri ayo masaha. Saa yine z'amanywa cyangwa za gatondo cyangwa za ninjoro? Uwo mukwabo utangira mu gitondo kuva saa moya za mu gitondo ukarangira saa yine za mu gitondo, ukorwa n'abapolisi n'imodoka za polisi zimwe abantu bakunda kwita panda gare. Imodoka ziba zigenda, abapolisi b'amaguru n'imbunda bo baramanuka mu makaritsiye n'ahandi hose bashaka abantu babafata, imodoka nazo ziri hafi kuza kubapakira. Uwo mukwabo mu masaha mu gitondo kuva saa yine kugeza saa tanu, uprito kuva saa moya za mu gitondo kugeza mu masaa yine, gutyo baba bamaze kubona abantu bashakaga bajyana guca amafaranga, ubwo bagasubika bakazongera gusubukura ku wundi munsi. Ngayo nguko ruda iratohoza biba yasesekaye kuri tere mu turere two hafi no twakure. Nta makuru bazajya bakora ngo ayobekane, nta bintu bazajya bakora abantu abari bo bose urwego rwari rwose ngo biyobekane, byose bizajya bimenyekana.
kuko aho hose turahafite abaduhagarariye abo bamwe barabikorerwa ntibaba babazi bityo rero tuhagaze neza mu rwego rwo gutara amakuru no kuyegeranya no kutangira gukumira ibi bibi byose bishobora gushaka kuvuka bitwaje waratsinze waramamaye Ruta urisha kanyashaka Ishaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi Ishaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi yose Rwanda Revolutionary United Democratic Advances Greatness Party mu mashyaka yose uri rya mbere ku mpamvu z'uburyohe nziza zirengera bose abakire n'abakene bose tuzisangamo abakomeye n'aboroheje bose zirabarengera rudana uburyohe abantu bose dufata kimwe demokarasi nziza cyane ikuraho ihohoterwa n'ihohotera gucagereza n'ibindi byose by'imonogoje byangije ikiremwa muntu ku isi maze tukagira Afrika nziza Afrika ibereye abanyafrika maze Afrika ikaba uburyohe